kuburana ifunguro n'ifunguro n'indire ku bajyaga bigateganyo ku minsi 30 so byari bikomeye ayahageze ubona akonje isura mu maso yijimye ubona yarananutse pe ariko uburyo yari mu mutekano byari ibindi bindi aho wabonaga we ubona ku mutima we nakizera afite n'akanyamuneza ngo tumusanzwe ari umuntu ukunda kuba ari sharp aganira aseka atebya Murakaza neza muri The Green Lounge Kicukiro Sonatibe mu nyubako y'agahebuzo Silverback Mall ku igorofa rya nyuma rooftop aho wicisa ari ninyota wihera amaso ku byiza bitatse mu rwa abakunda indyo ikungahaye ku ntungamubiri itagira amavuta bakunze kwita ibigande n'ibinyarwanda nta handi mwayisanga iteguye neza kuharusha sibyo gusa kandi kuko n'ibindi byose mukunda tubibafitiye Rikikikoni cyacu kirangwa no gukoresha abahanga babihuguriwe gusa kuri service hose nakubwira ikitwa gasigane no kurangara n'abakiriya biba handi uzaza ubihungire muri The Green Lounge number 1 kuri customer care mujye utegereje kandi wifi yaho yihuta kandi idacikagurika ikumara irungu ugira se ngo hari ikindi byamamare bya muzika sport na sinema nyarwanda bahakundira Ni wawo wabastari kuko bafatwa nk'amata y'abashyitsi ntitwakwibagirwa kandi aba DJ ba mbere mu gihugu basusurutsa bahasokeye ku mugoroba by'umwihariko muri weekend The Green Lounge inatanga delivery service bivuga ko watanga komande bakayikugezaho wifuza uhamagaye kuri 0 7 1 7 255 The Green Lounge Rooftop ya Silverback Mall. Wow! Nimugacikanwe. Kongeye kubasuhuza abakunzi ba White TV aho muri hirya no hino ni abere nk'ibisanzwe abari mu ntara eshanu zose z'igihugu abari mu mahanga ba diaspora muri rusange kongeye kubasuhuza tugarutse mu kiganiro cyacu ndi kumwe na mugenzi wanjye yakwivuga tugatangira ikiganiro mirora muri kubana umunsi ku munsi ibiganiro bya WHITE TV RWANDA tubagezaho inkuru zitandukanye kugira tubategurire ibiganiro byiza uyu munsi tuje tugira ngo tuje turi bashya kuko ni ikiganiro tugiye kubaka uko turi babiri muzajya mubana na Abel na Rora umunsi ku wundi kandi ni ikiganiro dukeneye kuzajya tubabwira amakuru yo hirya no hino cyane cyane muri showbiz ariko bitazatubuza no kubabwira amakuru yaba yasohotse mu bitangazamakuru ariko uyu munsi tuje kugira ngo tuganire ku nkuru zitandukanye ngira ngo hari zo twateguye ngira ngo batangire ubabwira icyo turi buganireho uyu munsi rero turaganira ku buryo nkundi niyo Jean Paul akwegezaga mu rukiko ari kuburana ngo ni fungo ni ndire ku bajyaga bigateganyo ku minsi 30 so byari bikomeye ayahageze ubona akonje isura mu maso yijimye ubona yarananutse pe ariko uburyo yari mu mutekano byari ibindi bindi aho wabonaga we ubona ku mutima we nakizera afite n'akanyamuneza ngo tumusanzwe ari umuntu ukunda kuba ari sharp aganira aseka atebya wabonaga muri make yijimye ubwagezo bw'imbere y'urukiko urumva Jean Paul twagiye tubaha amakuru ye twagiye tubaha uko urubanza rwe rumeze uko rwagiye rugenda ubushize twabayiretse ko yaburanye nabi rwose bataranamukatira ngo amanuke twagiye tubivuga cyane ngo mara dukurikiye rero uyu munsi aje kuburana ntagaka kanya tuje mu kiganiro wenda biraza gushoboka ko muri bukibone yamaze mwamaze no kumenya uko byagenze ariko ubu ni update tubahaye ko aka kanya ariho araburana ageze ku rukiko ariko twagira ngo tubabwire uko yaje nkuko yarabivuze ibyo byose tubaza mu makuru yacu akurikira tuza kubaha uko byagenze bivuze ngo rero Jean Paul nta kindi usibye kumusabira nokumusabira nkuko twakomeze dusabira dusaba Jolly wenda bamuregaga ngo twabivugaga kugira ngo bashobore guhura ariko ntacyo byatanze ariko wasangana none wasanga Jolly nawe yaragerageje kugira icyo akora wenda muri ubu bujurire bwe yajuriye iminsi 30 birashoboka ko rwose tumubaye hafi Mutesi yamubaye hafi babireba neza bijyanye n'uko afite umuryango afite umuryango wo gutunga afite umugore afite umwana niwe wari ubatunze icyo nacyo twakireberaho wenda tukagisaba icya kabiri twareba ko
na Jean Paul ubwe ubwo ubushize yaburanye nabi uyu munsi birashobora ko yakongera akaburana neza wenda agakubushize ntiyabyemeraga ariko iminsi amaze ashobora kuba nawe yaragize icyo atekereza rero aho tutatinze turaza kuba amakuru turaza kuba update yuko byagenze aka kanyu tuvugana mu rukiko turaza kubereka amafoto uko yaje agira mu rukiko ariko nyuma turaza gukomeza tubaha uko byagenze tukira aho dukomeza Rora nagira ngo urabizi ikiganiro cyacu cyo bakigizwe n'abantu babadutumye kugira ngo dushobore kubatumikira numva watangira utumikira abadutumye kugira ngo dukomeze n'ibiganiro byacu yara ukeneye serivisi nziza kuri The Green Lodge Bambale and Restaurant nahandi wasanga ifunguro ryiza wasohokera Hanuri, uburyo kuri njyewe nakunze kuhagera kenshi mbona abantu bahari ushaka kuganira n'umuntu ngo kutuje ukeneye ifunguro ryiza hari specialty bafite bife nziza ukeneye ibiryo y'ingande ibiryo y'inyarwanda ibiryo byiza ku buryo nawe uvuga ko ibiryo uriye bigiriye umubiri wawe akamaro kandi ukajya wumva ko nawe Hanuri uririye ari byo gaciro gakomeye ndibaza ko nawe hageze ari byo babwira abantu bahageze oya na urebye tumaze iminsi tuhababwira ariko abantu bose bamaze kuhagera kubera twabibabwiye baremeza ko uko twabibabwiye ariko bimeze na ahantu heza cyane na ahantu hatari kure The Green Lounge Bar and Restaurant iri hano mu nzu yitwa Silverback Silverback ni hano Sonatibe kuri Rompwe iri yanzu ikoreramo revenue na za NPD hejuru muri rooftop abantu bafite ibintu byiza cyane na abantu bafite service nziza na ahantu heza na ukwicara waba ufite ubukwe waba ufite ibirori waba uri gukeneye komande wayitanga byakugeraho nukuri ni byiza cyane ngira ngo nababwira nimero ushobora kubahamagara ugareserva ushobora kubahamagara ugashobora gufata umwanya ushobora kuvuye no kubukwe na ahantu heza wakorera anniversaire na ahantu heza wakorera uturori dutandukanye wabahamagara kuri 0788 98 74 74 73 icyo washaka cyose kunabonye hari benshi bariho batubaza ngo mwaduha menu yabo menu niyo muri restaurant iri hariya ahubwo ufite icyo ushaka kumenya wabahamagara kuri iyo nimero ukababaza buri kimwe cyose dukomeza rero ngira ngo turakomeza tugaruka mu twamamariza dufite undi wadutumye yitwa Mudogo akorera mu mujyi wa Kigali akorera hariya muri mu isoko rya Nyarugenge muri furo ya kabiri ku muryango wa 26 se n'umuntu ukora ibintu bijyanye na decoration ku bantu bafite ubukwe ku bantu bafite amayama event atandukanye yewe nawe ukeneye kwambika abageni ukeneye kwa gukora buri kimwe cyose Mudogo akora decoration y'uburyo bwose afite amakamera afite ushaka video ushaka amafoto y'ubukwe ushaka ama event runaka akorera muri isoko rya Nyarugenge muri furo ya kabiri umuryango wa 26 se ushaka kumuhamagara ushaka kugira ngo agire icyo gukorera ushaka kumubaza ibiciro ushaka kumubaza buri kimwe cyose wamuhamagara kuri nimero ye 07 86 57 63 ukamuhamagara ukamubaza icyo ushaka icyo wifuza kuko impamvu dutanga izi nimero ni ukugira ngo ushobore kwihamagara niba ufite iyo serivisi ushaka aguha decoration yuzuye ushaka yewe na cameraman ushobora gukavaringa ubukwe bwawe ushobora gukora buri kimwe cyose wamubona so kubyo umuntu wese ukubonye mu bukwe bwawe muri rambaye neza umfoto n'umuhanga aho n'ahandi wabikura Rora inkuru ikurikiye ni iyihe waduha kugira ngo ikurikiye ni ubwo Jean de Ben yavaga yarageze ku kibuga cy'indege nababyara indi yasaga n'ubundi ikomeje abanyamakuru twamwakirije tumubaza ko ese saga ikomeje kuvuga we hagati ya Bruce Melody bavuga yuko yaba yaratinye ijambo bato agira ngo ni ukurwana cyangwa guhangana bamusobanura ko ari hagati yabo bakora igitaramo tukareba umuntu uyoboye cyangwa ufite abafana benshi yabyakiriye neza navuga ngo njye ntabwo natinye nifuza n'uye neza ko bibaye byiza igitaramo cyanjye na Bruce Melody cyabera muri Stade Amahoro mu gihe amaze kuzura ujya kuba perezida Kagame tubonye sitade nziza tukazayifunga tukareba n'icyo kizaberamo umuhanga ninde ese ufite abafana benshi ninde
we ikigaragara we barimo aravuga boss melody ukumva na kanyamara dutaho nago yumva kugise bari kubigira kandi rwo bahanganisha iyo bari mu muziki reka bo bagaragaza ibikorwa none haba jazz cyangwa abafana babo iyo bazikura hanyuma nko bazarora noneho nk'umunyamakuru apana kumva ibyo yavuze cyo bari bashoboye kubivugaho n'igihe giciyeho ese ntiyaba bitewe nuko melody uyu munsi yamukomye kigaragara cyane kugitutu Melody yamukomye Melody The Ben Yego ni umunyamerika Yego byemera Amaze imyaka n'imyaka Yego Nubu ni havuyiyo Yego Aho bavugiye ngo bato aho umuyoboke yayisabiye bato Yego Ntacyo yigeze avuka Ntacyo Aho Melody yavugaga ati ngenda yemera naze mukubita gakone kundi Eh Araceceka araceceka kugeza gakanya abonye Melody amukomye muri Amerika kuri stage ategeza akora Ni imyaka yamazeyo unda ayisuye akora afite igitaramo yakoze afite bibiri turagendana igikorwa melody yakoze gishobora kuba aricyo ntago ushobora kubona ko aricyo cyamuteye guhungabana kuvuga ngo naze mu bintu bishobora kuba washyira imbere byo kiri mu mwanya wa mbere kuko umuntu wese uri mu showbiz nyarwanda yavuga ati match respect bruce melody watwemeje yaje ku rubyiniro yakenyeye idarapo ry'igihugu avuga ati umwana rwose yirwanyeho ano agaragaje urwanda kugasongera hari ndi event wigeze ubona Ben akora muri America usibye bya ndi byo mutubari no mu restaurant no mu anniversaire no muki nagoye twabonye stage musubira ariho yari ho umufana yishimiwe abo mwirabura b'umuzungu bose bahagurutse bose barazamuka babyinana nawe giye turaho mbona ko de Ben kugira ngo iki kintu kivugeho nuko yabonye ko yamukomyana na murenze kera yarababwiye ngo muraba nebwe nige wa mbere abantu bamwe bavuga ibi abandi bavuga ibi ariko nemera neza ko yatwemeje na utemeye urebye comment abantu bose banditse abasare batandukanye abayobozi batandukanye banditse bavuga ko Bruce Melody akoze ikintu kidacyakoma n'umuhanzi nyarwanda uwo ari we wese uburyo yagaragaje stage uburyo yinjiye avuga ati ngende mu nyarwanda the proud y'u Rwanda azamuri drapo ubona stage ari twika abana ba Yembona ko ari ikintu gitumye the Ben ashobora kuvuga ari amagambo ariko wabonye ko yakiriwe n'umuntu bitazana imbogo n'abazana imbogo ni bari harya niye bamwitanye ndori imbogo wabonye ko nawe yaje kumwakira ngiye kumwakira abantu bavuze bati se umuntu none atangiye none ko ageze ku rwego ruciriritse yatangiye batangiye kumugira akarima kirimiro muri yose arimo arikomangira kinjira ariko noneho umunyakazi we yakiriwe n'umunyamerika yakirwa n'ibyishimo ese dukomeza kuri ku rugendo rwa Melody tubifatireho Melody urugendo rwa warubonye ute njyewe ubundi nari nzi ko muri Amerika imihanda baravuga iki barabibona bate nari nzi ko kujya muri Amerika n'ubundi nta gishya turi bubone ari ukujya mu bitaramo ngo twajye babaze bagiye batandukanye bagiye bajyayo tukabona nta kintu gishya bakoze ariko ahantu byaje kubera gahoma munwa naho yabashije kuba amafoto acicikana ari kuri stage twatsi tubona kwishyamba atari ryero noneho bitoraga twibwira tuva mu muzi nyarwanda rwego uriho twamaze kubona ko Bruce Melody ku rwego muzi nyarwanda ugejejeho ari ibindi ari nayo mpamvu uvuze ko arakantu ngo nuza The Ben yameze nk'umuntu wahungabanye cyangwa ameze nk'umuntu byakoze ku mutima aravuga ati se noho kuko nabwiye abantu ko ari njye urenze umuntu akoze umuziki nagiye muri Amerika mu masitere atandukanye umwana akaba yuriye stage bwa mbere kuranga muri Amerika akaba akoze ibintu bingana gutya ndavuga iki wese avuga ijambo noneho The Ben ngo ndaje abafana banjye ubu ngiye kubategurira ibintu bihambaye yumva ko yaramaze none se yari ategereje ko Melody abanza akagera hari? Melody akomye imbarutso rero tugiye kubana n'icyo bita showbiz. Ako se yakemeye akavuga ati nanjye manitse amaboko rwose uri hejuru yanjye. Yabyemeye bikagira inzira. Nijisho byo munyamakuru nanjye mu bintu Bruce Melody yakoze nabonye ikindi kintu ahubwo bahanze nyarwanda ni mukuru mutikoresheje kuko munyakazi none yekanye ko munyakazi umwana yekano mbere rwose yaba ati dera kuri Rwanda narizamura. Ntabwo nitebye kuri manu. Giye kubatwikira none kakano ngo yuhu Jabaye ibindi njyewe sinjya nkunda kujya mu bintu byinshi ariko umunsi Melody azamanuka nanjye nzajya ku kibuga rwose murumva nemeye kakano abanyamakuru bavuze ngo kakano katusubiriye yavuze ngo yuhu bose abari mu interview bose bahise boko mu mashyi baramwigana ubona ko ari umuntu bishimiye ubona ko ari umuntu bari biteze ubona ko ari umuntu waje muri Amerika byateguwe ntabwo ari impanuka pe rero Melody akiri ku rubyiniro ikintu cya mbere cyatunguye abantu babonye amashusho babonye uburyo yari aperfominze ni uburyo yeretswe urugwiro n'abanyamerika
ikigaragara urugendo rwa gusomero de muri Amerika nabo abari bazi ko ari nk'ibitaramo bisanzwe ni igitaramo cyari cyiteguwe cyapanzwe uburyo abanyamakuru bamwakiriye uburyo bamubaje ku ndirimbo ze bamubaza ku ndirimbo akoranye na Shaggy nashaka ubwabasha kumwereka ko bari kumwe baratashe cyane n'ibyo yashimisha abantu benshi babibonye oya urumva ko nta kintu atakoze usibye ko abantu benshi ntago bakunda gushima ahubwo bakunda kugaya ibyo byose melody nta muntu wari kwikunye kugira icyo avuga kugeza naho supermanage nawe yemera avuga ati kwere kuko benshi bajyaga bamunenga cyongereza bajyaga bamunenga uburyo kivuga bajyaga bamunenga pambara ariko ubu noneho yatwemeje rero ntabwo nibaza kuki ubundi turimo turebera ibintu byose mu ishusho mbi niba umuntu akoze ikintu cyiza mureke tumubwire ko courage kandi wakoze neza urabishoboye n'abandi bo mubashe kumwigiraho nibyo kuvuga ngo turahangana dukasanya ntabwo byari bikwiye mureke dufate umuntu uri washoboye tumushyigikire tumusapotinge nk'ukuntu yagaragaje ko ari akantu kuzamura igihugu akarishyira hejuru kagaragaza u Rwanda n'ibyo tumaze kugeraho ni iby'agaciro gakomeye niyo mpamvu rero navuga ngo kudesha kuri buzima bwa yakoze ibintu byiza ya nk'uko usanzwe ubizi ko tuba dushaka gutanga inkuru igezweho reka tugaruke mu kanya twabwiraga ko Jean Paul ageze mu rukiko ni byiza ariko tubaha update none uko bimeze ni ukuvuga hari ibintu bitanu ngiye kubisoma byagiye hagaragara mu rubanza rwe hari ibintu bitanu bishya byamenyekanye ku rubanza rwa nkundi neza ari byo tugiye kubabwira icya mbere kiravuga ko yatawe muri yombi mbere yuko atangirwa ikirego muri RIB aho turaza kuhagaruka iki nicyo kintu cya mbere cyagaragaye mu rukiko rwe yatawe muri yombi mbere yuko atangirwa ikirego muri RIB cyo ni cya mbere icya kabiri nyampinga w'u Rwanda 2020 2016 yego mwaka wa 2016 Mutesi Jolly niwe wareze umunyamakuru Jean Paul mundi neza urumva ko atari ubwa mbere agize ate amureze icyo cyagaragaye icya kabiri icya gatatu niho bavugaga ngo si ubwa mbere amutangiye ikirego kuko muri 2022 umwaka ushize yamureze muri RIB urwego rwigenga rw'abanyamakuru ariyo RMC rukinga ukuboko urumva ko bifu yabo ntagariye none icya kane nkundi neza yemera ko ubu urumva ko ari icyaha yemera nkundi neza yemera ko yakoreshejwe n'amarangamutima akavuga ibidakwiye ariko ko yari akwiye guhanwa n'urwego rwigenga rushinzwe abanyamakuru ari rwo RMC urumva nibwo abwiregure bwe arongera ikiri cyagaragayemo ngo nkundi neza yahakanye ibyaha aregwa birimo guhohoterwa guhohotera uwatanze amakuru ku cyaha gutangaza amakuru y'ibihuha n'icyo gutukana mu ruhame yabihakanye ubwo najya ngo tubabwire uburyo urubanza rwe rwagenze mu kanya twababwiraga uburyo yaraje yinjira mu kiri ariko turi mu kiganiro amakuru ahagaragara n'ibyo bintu bitanu byavuzwe icya mbere yatawe muri yombi mbere yuko atangirwa ikirego turaza kukibazaho icya kabiri nyampinga w'u Rwanda ariwe Mutesi Jolly wa 2016 niwe wareze umunyamakuru cyagaragaye ko ari wamureze tuvuga se ninde ariko ni wamureze ikindi bigaragaje hano ko si ubwa mbere amutangira ikirego urumva ninde ni Mutesi Jolly ngo kuko no muri 2022 umwaka ushize yamutangira ikirego muri RIB ariko arayimusirongera igirite yiritambika noneho hano hagaragara noneho icyaha muri neza yemera ngo yemera ko yakoreshejwe n'amarangamutima akavuga ibidakwiye ariko ko yari akwiye guhanwa n'urwego rwigenga rushinzwe abanyamakuru nanone yabikoze ku marangamutima ntabwo yakeka ko byamugeza hariya noneho icyanyuma muri neza Jean Paul ahakana ibyaha byose ahakana yahakanye ibyaha aregwa birimo guhohotera uwatanze amakuru ku cyaha gutangaza amakuru y'ibihuha n'ibyo gutukana mu ruhame yabihakanye bivuze ngo rero ubwo twibaze Jean Paul kugira ngo afungwe mbere yuko bamutangira ikirego byatewe n'iki ndumva nange ragasha kukaje icyo ni kimwe icya kabiri ese kuki Mutesi Jolly ahora murega ikigaragara ibi bintu bya showbiz n'ubundi ba bantu bahora bahura ntabwo buri bintu bahuriramo kigaragara niba umuntu atakoreze rimwe nakoreka rimwe kabiri mugahora muhurira mu kintu akugarukaho harimo akabazo baza kureba neza ariko mundi neza nagiye kure yavuze yuko yayiwe n'amarangamutima avugira Presidenti kandi Presidenti ari umuntu uhanganye na Mutesi Jolly ameze nk'aho agiye kwitambika ku muntu uri umeze nk'aho ari mbiri
na Mutesi Jolly nibaza ngo ese niba dufite abantu bari bakuri kirego kigatugambere kije Mutesi Jolly ari kurega umundiri za Jean Paul barebye abo bantu ari babiri ko burya hari abantu adapfa abandi bakabegereza nabo bati ntabwo ari ibintu binini nahohotera undi birenze ku rwego ruri hejuru bakumva abo bantu babiri ariko twibaze none se ubwisobanuro bwa Jean Paul bwaba buri mu mahama amahirwe yuko ubu munsi bazajya gusoma urubanza azarekurwa ikigaragara ko Jean Paul naho aje kwino shapitire ya kabiri yiregura cyangwa n'ibyo yemera ajya anasobanura ku kibazo kimeze biri gutanga amahirwe ko mu ishusho atanze yo guca bugufi no kugiye yerekana ku kibazo umuzi wacyo ushobora kuza muri uko umunsi wo gusomerwa ushobora kumurekura Oya tushingiye ku byo yavuze urumva ko ibyaha byose aregwa cyatumye afungwa na amarangamutima yabimuteye aho naho dushobora kwibaza se amarangamutima yanje ese Prince Kidi yari mwene wanyu Prince Kidi yari mukuru wawe yari murumuna wa amarangamutima kuki atagiye noneho kubahohotewe kuki amarangamutima yerekeje kubahohoteye aho naho natwara mo question mark nabwo amutera no bino kuko bira mu umuntu kunaremye agira amarangamutima uko wowe abere unuze yagufata tsiri cyangwa tsiri bwafata ntabwo ari ibintu bimwe kandi nta kindi kintu dushakaho ahubwo buri amarangamutima ni ikintu umuntu aba akoranye nacyo abana nabyo bikamuyobora uko tu akavuga ati njye nasanze Prezida ngomba kuba namuvugira n'umuntu nisanzemo numva ariko ntamenye yuko nibijya mu mategeko ushaka kumuyobora amarangamutima bikamukora wereka dusabe abasenga n'abashoboye bamusengere kugira ngo ashobore kurekurwa ajye hanze gusa jyewe urubanza rwe rugitangira namunenze ko afite over confidence adashobora kumva ibyo abantu bamubwira adashobora guca bugufi adashobora kubaha first of all amaze kuregwa yakaba yarubashye Mutesi Jolly ntabwo akaba ari nawe umutumaho kugira ngo bashobore kurangiza ikibazo iyo beef ikarangira ibyo bibazo bafitanye bikarangira ariko yakomeje kwihagararaho ari nacyo cyatumye aburana nabi ariko ubijyanye n'uko mbibona ibyo byose azarekurwa cyane kuko nta marangamutima nta muntu utagira amarangamutima reka tuze gukurikira tureba ibiri bukurikireho ikindi ni igiki wari ufite kugira ngo dusoza rero n'ubundi ni ashobiz nyarwanda tubamo biba bitandukanye igenda bivugwa hari ikintu kiri kuvugwa ku bantu babiri bakomeje guhanga n'umunyamakuru fatatu mavuta uburyo yari yavuga inkuru zabo ntibibashimishe ariko abantu bakaba baba muri showbiz nyarwanda mo ndani bafite ijambo bavuga yuko bibatunze agatoki bishobora kuba bitavugwa neza harimo umuyoboke alexi akazamo n'umuntu bita nuza bamwita david bayingana ngo bakoze iki se david bayingana namuyoboke na fata ku mavuta afite ikibazo ko fata ku mavuta yabatangaje inkuru zitandukana ryabo n'abagore babo akabona umuntu byinjiramo agasesengura cyane ibyo byafashe ndetse bitera umujinya mu bantu ubu bari imbere nafata ku mavuta yavuze yuko agomba gutangaza inkuru nubwo bavuga ko umuhasire atangaza inkuru bakirukanya muri ribo ngo umuntu afunge ngo turabizaho umuntu akomanga bagatwara umuntu fata ku mavuta yavuze yuko ari tayari yuko si we mugabo aba ufungiye mageragere gusa ariko ukuri kose uba ufite azamena umuceri ikiba kibi none se kubitangazamakuru ni ngombwa yinjire mu buzima bwite bwa muntu ku buryo ajya mu miryango yabo ibyo bintu yatangaje yerekanye uburyo ari inkuru yari amaze gusohoka ayivuga n'inkuru yasohotse ahubwo yayisesengura nk'umuntu n'ibintu byasohotse kandi bigeze ku mugaragaro nawe umunyamakuru agomba gushyiraho agakeri gishobora kugira abantu bamukurikiye inkuru zirapoteze njye tutagomba gufite nakosa mubaramo nk'umunyamakuru aba agomba gutangaza ibintu byasohotse kandi hanze tukabimenya nk'abantu nuraza kujya gutangaza iby'imiryango yabo ni inkuru ki inkumara iki we yayikora kwezi urugero niba wenda ari abasitari bazwi kandi akaba arizo nkuru ziri kuvugwa nawe uzabavugaho abi ni ngombwa bavuga kuko byamaze gusohoka kandi barazwi nk'urugero nuza alegisi muyoboke ni umuntu tuzi ni manaje ukomeye yamaranye abahanzi batandukanye kuba rero inkuru yamuvugwaho ari muri showbiz n'ubundi biragaruka bikatugira none ikibazo cyaje gute ko nabo bamenyereye showbiz barayizi bazi uko ikora ikibazo cyajemo ni ikihe bavuze ko fata ku mavuta ngo amaze kwishyira hejuru bagomba kumwemeza nawe ariyo muntu utagiye kugimagira rye avuga ko nawe yiteguye ko ubutabera bw'u Rwanda atabushidikanyaho niyo babona hari umuntu yatunze agatoki inkuru atangaza afite aho yazikuye yiteguye yuko nimufata bivuze ngo Muyoboke na David bafite umugambi wo kugira ngo bafungishe niyo muri hanze yuko bagomba kumwumvisha bafite ububasha yuko
bagiye kumurega nabo akabakerekiza imageregere none si ugiye kurega umuntu ubu ufite ububasha cyangwa itegeko ahubwo abo umurege ni bo bari bakeneye bavuze mu showbiz yacu ngo hari abantu bagerayo bakatanga ikirego bakemera gutanga ikirego kuba wagiye ku buryo ubunafata ku mavuta ari mu nzira isanga Jean Paul muri mageragere yanze fata ku mavuta nawe bagera imenge niyo muntu ugomba kwerekeza imageragere mu isi yabo avuga ko ntabwo ari muteye kuko ibyo avuga afite profu zabyo ibinyamakuru byabyanditse harimo igihe inyarwanda nabyo ko batayibye muri bisibiyo nkuru guhera muri 2022 izo nkuru zajya hanze ko batagezaho igihe cyangwa inyarwanda ahubwo soma bakaba bari kwitumira kuri fata ku mavuta ari utangaje inkuru ibyo bintu ni ucabana wandega nakurega ariko itegeko ni ryo rivangura rikareba inzira nyayo rizakora akazi kayo showbiz mureke bavuge mureke bakore ibyo byose mwese mubibamo mujya kuri kamera kugira ngo bavuge ibyiza ntabwo bazavuga ibyiza gusa n'ibibi cyangwa n'ibitagenda ibigenda n'ibitagenda nabyo bazabivuga numva rero icyo kintu batakitwaza kugufata ku mavuta ibyo avuga abihagazeho nk'uko abivuga usibye ko nanone ndawutinga ntemeranye reka kuba umuntu yaba ari umustari kumuvuga ntago ari ngombwa ngo winjire mu buzima bwe ndani ntago nabyo ntago biri sawa reka iyi showbiz tutuzi tuziranye mu byayo iyo uri umustari akantu kose gakubayo n'ubu tugasanga ku muhanda twitambukira ntago nzasanga uri ku muhanda mbona proof n'ibimenyetso utangaza inkuru ngenda byemewe ikintu ko natangaza inkuru idafite ibimenyetso cyangwa idafiteho inkomoko yavuyeho rero niba umuntu ari umustari n'ubundi ikamugeraho ntiyemera avugwe ko iyo showbiz ayibamo niba adashaka kuvuga ntabwo iyo showbiz ayivemo ayirekera abemera kuvuga kandi niba akeneye umuntu uzwi ongere nakumfata ku mavuta sinavanga na mufata kandi n'ubu cyangwa namutera amabuye ibyo yavuze niba hari aho yarengeye azaribazwa ariko niba murega itegeko riragenda rikareba niba yaravogera umuryango wabo niba avogera imiryango yabo ubuzima bwabo nabyo azabihanirwa ye kwitwaza gusa ngo mfite proof mfite proof mfite proof kuko ntabwo wabona umuntu aguye ngo nawe uze ugereka hamabuye ntabwo ari byo ariko si ibyo ko ngewe bijyanye n'uko bimeze ntabwo ari byiza ko baregana cyangwa bagaragaza ko bafite imbaraga zo kuba bahangana bakabaye bahura bakavuga bati ibyo urabivugira ikise kuko baraziranye so dusoza rero reka twongere twamamariza abantu twajya ngo tubabwire aya masaha na amasaha meza yo kugana the green launch sonatibe hariya muri silver back ejo muri top aho ushobora gusanga ibyo kurya byiza ibiryo bya kigande bya kinyarwanda rwose kandi ni ku giciro cyiza kiri hasi cyane byiza udashaka amavuta birahari ushaka ibiryo bikaranze birahari waba udashaka bife rero rwose bafite icyo bita arakat aho rwose ugodaringa icyo ushaka mu masegonda make kiza kimeze neza igikoni cyabo ni nimero ya mbere twabarangira yo rwose hari icyo wabwira abantu tubasezera so rero icyo nabwira wowe ngana the green lodge bar restaurant niba ushaka ikintu cyose weekend bafite abadije batandukanye weekend yabo niteguye umuziki mwiza so rero nabashimira wowe ukomeje kutujoininga ukagerayo bagaha serivisi nziza nibyo agaciro gakomeye none yakwibutsa abakunzi ba White TV Rwanda ukora subscribe wandike kuri comment uduha ibitekerezo n'inyunganizi dukomeze kubana kandi turabashimira mwebwe tumubana natwe umunsi umunsi ibyo agaciro gakomeye turabakunda cyane kandi mujye muduha message mutwandikire muri comment mutubwire ibyo mushaka tubamenyera tubazanira hano mutubwire icyo aho tutageze neza icyo twahindura kugira ngo ejo tugaruke byibuze namwe mwagezemo idea muduha kugira ngo tubane namwe neza kandi mwese mwishime ciao ciao.